Ushobora kuba ugiye gutungurwa n'iby'urukundo niba uri kumwe natwe, ukaba ugiye kumva ibyabaye kuri uyu mukanishi watunguwe n'inshuti ye y'ikizungerezi y'umukobwa waje kumusura yibereye mu kazi aho akora mu igaraje. Ni mu kanya gatoya cyane nkaza turambura iyi nkuru nyuma yo kukwibutsa ko ukwiriye gukora like na subscribe kugira ngo ukomeze kubana natwe no gukurikira ibiganiro n'amakuru meza tugutegurira kandi tukakugezaho ku Ibendera TV. Nitwa na Kritini Irushwa, ni ku Ibendera TV nk'uko nari maze kubibabwira. Mbaye ikaze. Umunyarwanda niwe waririmbye ngo uwo urukundo rushatse ruramusanga. Undi nawe arongera ati amaso akunda ntabona neza mu gihe kuri ubu bisigaye bigoranye kuba wabona umuntu ufite urukundo uruzima akagukunda atagendeye ku mitungo n'amafaranga umuntu afite. Uyu we tugiye kubabwira ubanza yararenze uru rwego kuko urebye ukuntu uyu musore yiyambariye uyu mukobwa akaba yaramusanze ameze gutya. Ubanza benshi mu bakobwa abatana muhereza akaboko. Ni mu gihugu cya Kenya aho abantu batunguwe no kubona umukobwa w'ikizungerezi aza gusura umusore w'umukanishi ku kazi akamuhobera atitaye ku myambaro n'uburyo yasaga. Muri iki gihugu cya Kenya amafoto y'umusore ukorwa umwuga cyangwa se akazi k'ubukanishi n'umukunzi we w'ikizungerezi ibari kumwe akomeje guca ibintu aho aba bombi basa n'abatanze ikigero n'isomo ry'urukundo nyarwo. Aho ku mbuga nkoranyambaga byagaragaye ko uyu mukobwa yamusanze ku kazi aho akorera mu igaraje akamusuhuza ndetse niyite ku buryo yagaragaraga n'imyambaro yari yambaye. Nk'uko umwe mu bavuze kuri aya mafoto yabitangaje kuri Facebook ngo uyu musore yari yarohereje uyu mukobwa amafaranga y'itike ngo amusure ku kazi nk'uko bimaze kumenyerwa mu gihugu cya Kenya aho umusore yoherereza amafaranga umukobwa kugira ngo azamusure. Gusa ngo abakobwa benshi iyo bamaze gushyikira ayo mafaranga bahindura gahunda umusore agategereza agaheba. Uyu musore rero yaje gutungurwa cyane kuko kuri iyi nshuro atari ko byagenze nk'uko amafoto abigaragaza. Uyu musore ntiyashoboye kwihangana nyuma yo gutungurwa n'uyu mukobwa w'ikizungerezi wamusanze ku kazi yambaye neza maze uyu musore ndetse n'abo bakoranaga baratungurwa cyane kuko bari biyambariye ibisanzwe ndetse yewe ngo nta n'agasura ko gusa neza abari bafite. Nk'uko bigaragara kuri aya mafoto yaciye ibintu ku mbuga nkoranyambaga umukobwa yaje gusura uyu musore amutunguye aho aba bombi bagaragaye bishimye cyane bitera benshi gucika ururondogoro dore ko yaje umusore amaze kwiheba atekereza ko atakije. Uyu mukobwa ngo yahise amusohokana akiyambariye imyenda ye y'akazi ko mu igaraje. Nuko bajya kuganira ndetse yemwe ngo nta gushidikanya ko uyu mukobwa ashobora kuba yaramuguriye akantu. Uyu musore mbere yatekerezaga ko uyu mukobwa atazaza ko ahubwo ashobora kuzahindura gahunda dore ko ngo nubwo uyu musore yari yaramwoherereje amafaranga yitike ariko ngo byari nko guhebera urwaje aho yavugaga ati reka mfe kuyohereza ndabizi n'ubundi ntazaza. Ababonye aba bombi bari kumwe bahamya ko uretse iby'umwaku cyangwa se amahirwe make ngo aba bombi bashobora kuzabana kuko ngo byahise bishyira uyu muhungu ku cyizere cyo hejuru kuko ngo yaraze ko uyu mukobwa ahita amwanga akimubona kubera uko yamusanze asa n'uburyo yari yambaye. Ntabwo ubusanzwe bikunze kuba ku bantu benshi kuko hari usanga umuntu ari mu kazi yambariye ibisanzwe
Mbese nka kuno mubona uyu musore yari yiyambariye bagahita abacano waka ibyo bateganyaga uzabyazamo urukundo bigahinduka urwango bagahita bacana uwaka gutyo. Aba bombi rero bakaba abashobora kubera abandi urugero nawe udukurikiye urimo, kuko mu minsi ya none urukundo bamwe bari kugenda aba ruhindura isura bakarwambika isura y'amafaranga, ari nayo mpamvu urutakiramba. Ngayo nguko ni ku Ibendera TV. Reka mbashimire kandi mbifurize gukomeza kumererwa neza. Ndakwibutsa wowe dukurikiye ko ushobora kubana natwe uduha ibitekerezo byawe unyuze kuri email cyangwa kuri nimero ya telefone iri kuri ekran. Ntitwibagirwe gukora like na subscribe kugira ngo dukomeze kubona amakuru menshi kandi meza tubategurira. Ndabashimiye cyane. Nitwa na Kreti Ntirushwa. Mugire ibihe byiza.